ane nge nasaba ko banahera kuri abana bo mu byaro batageze amahirwe nyine gukurikira amasomo online cyangwa ku ma television donc bahabwa amahirwe abari bo bitabgaho mu byo bazirikana cyane ntibaze kwibanda kuri babandi bafite ubushobozi nyine bashobora gutanga ubushobozi bwa hano mu mijyi ahubwo bazirikane cyane kuri babana benshi bo mu byaro badafite bwa bushobozi bwo kujya online babishyiremo imbaraga tuzagira ikibazo gikomeye en fait covid ni icyorezo kizatuma ntabwo ari mu Rwanda gusa ni ku isi yose kizatuma ubukungu busubira inyuma niyo mpamvu nk'ubyumaze kuvuga amashuri yigenga nibyo zaba afite atarasanzwe akomeye adafite ubushobozi nizere komeze neza cyane nk'uko rero mukomeje kudukurikira mu biganiro bitandukanye n'ubundi ntago tuzahwema kubageza ibiganiro bitandukanye kuko ibi mwe mu byo twiyemeje tujye kuganana na madame Victoire Ingabire rero kuna ma ministeri yateranyije ubundi hanyuma igafata ibyemezo bitandukanye ndetse ikagira n'abantu ikomorera ingendo zarafunguye mu ntara abantu ubu ngubu bari kugeza saa 4 ndetse hari nibindi bikorwa byagiye bifungura aba bantu guterana ntago bigisaba ko bipimisha covid mu minsi ishize bari babigarutseho cyane bavugaho cyane ariko ubu ngubu babirekuye najya ngo rero tubaze madame Victoire Ingabire uko nko muri darufu murinzi baba babyakiriye ibyo byemezo byasohotse murakoze kumpa ijambo nishimiye ko abayobozi bw'igihugu cyacu bwafunguye amarembo abantu mu ntara bakabashobora kuza muri Kigali na muri Kigali bakabashobora kugenda kuko burya hari byinshi babifunze hari aba bafite imirimo bafite ubucuruzi nubwo buri kugenda ku rwego rwo hasi kubera icyorezo cya covid ariko nibura kuba bifunguye bagize neza kuba bibutsa abanyonzi n'abanyabanyonzi rwose ruremerewe nabi ntekereza ko ibyo bagomba kubabaza bagomba kubariza batagomba kuba bingana n'abamotari cyangwa iki kubera ubushobozi bagomba kujya bibuka ubushobozi bwa buri rwego uko rumeze ndacyakomeza kuvuganira abarimu bo mu bigo byigenga bari barasezeranyijwe guhabwa imfashanyo akaba ari ntayo bahawe kugeza n'uyu munsi ntacyo bari bahabwa cyuko bafasha kuba bariho batunze imiryango yabo ni ikibazo gikomeye ubuyobozi bw'igihugu cyacu bugomba gutekereza cyane ko ministre w'intebe hashize nk'amezi abiri cyangwa atatu y'abasezeranyije ko ari cyo bagiye kubaha iyo rero ibyemezo byafashwe nk'uko muri guverinoma nkatwa abayoborwa tuba dutegereje ko bishyirwa mu bikorwa iyo dushyize mu bikorwa rero turi bazo tese babayobozi bacu nabo kuvuga ibintu mu buryo bwo kurangiza umuhango gusa ariko bidashyirwa mu bikorwa ndagira rero ngo nibutse icyo kintu abo barimu bigenga babazirikaneho ndetse n'amashuri muri rusange nabonye bavuga ko bizagenda bifungurwa mu buryo bugeze ariko birakwiriye icyorezo cya covid biragaragara ko icyo tugomba kubana nacyo ni ngombwa gukaza ingamba zo kwirinda ariko ubuzima bugakomeza nukuvuga ko rero mu byo nasaba ubuyobozi bw'igihugu cyacu n'ubutekereza n'uby'amashuri yose atangira abana bose bakiga hari uburyo bwo kuvuga ngo njya mbona rebi ivuga ngo abantu bakurikiye ku maradiyo bakurikiye ku mateleviziyo za online ariko iteka mpora mvuga ntese abayobozi bacu bibagirwa ubushobozi bw'umuturage w'umunyarwanda uko bungana iyo bavuga ibyo ndatekereza ese bazi ko mu giturage umuturage kugira ngo agure amabuye ya radio ari ikibazo kugira ngo ashobore kuvuga ati umwana wanjye azahora yiga kuri radio ni ikibazo televiziyo yo zifite abantu mbarwa ngira ngo bibuze ndagira ngo nibutse abayobozi b'igihugu cyacu ubukene bw'abaturage bayobora noneho ibyo bafite ibyemezo binganoze bw'igihugu cyacu niyo mpamvu njye mvuga nti nabonye hirya no hino ibigo by'amashuri byaragiye byongerwa aho bitarongerwa nibashyiremo kabara haraho nagiye mu misi yashize nari muri za Rubavu agace narimo bambwira bati nibwo bagitangira kubaka nkaho ngaho ntabwo bazategereza ni hafatwa ingamba zituma byanze bikunze abana b'abanyarwanda basubira mu ishuri kuko hari ikibazo abantu badatekerezaho mubare w'abana wari kubye nk'abana bazaba bagomba gutangira umwaka wa mbere waba ari uwa mbere primary uwa mbere secondaire muri za university imibare izikuba kabiri kubera ko hari abana bazaza basanga abandi kubera ko tumaze umwaka wose abantu batiga ibyo nabyo bagombye kubitekerezaho kandi bagategereza ko ikibazo cy'ubucucike niyo mpamvu mvuga nti nibashaka uburyo covid tubana nayo ariko batekereza no ku bushobozi bw'abaturage batekereza no ku nyungu z'igihugu maze iminsi nkunda kugaruka mu kugaragaza ko igihe ubuyobozi bw'igihugu budashyize imbaraga mu burezi tudashobora kuzava mu bukene igihugu cyacu kirimo murakoze wenda turebye nko kuri izi gahunda bafashe zo gutangiza abanyeshuri mu byiciro bitandukanye nk'igitekerezo cyangwa inama ni nk'igihe kuri mwebwe inama nta yindi nuko nyine bazakomeza gutekereza ku bijyanye no kwirinda covid
hanyuma kandi bagakora ku buryo ni byiza ko ari bashatse bongera umubare w'abarimu nabonye ko hari abarimu benshi baziyongera hageze ku 2029 n'ibyumba by'amashuri nemeze kuvuga ko arimo babyongera izo ngamba nizikazwe ariko kandi hanatekerezwa uburyo abana cyane cyane nge nasaba ko banahera kuri abana bo mu byaro batageze amahirwe nyine gukurikira amasomo online cyangwa ku mateleviziyo no kubahabwa amahirwe abaribo bitabwaho mu byo bazirikana cyane ntibaze kwibanda kuri babandi bafite ubushobozi nyine ashobora gutanga ubushobozi bwa hano mu mijyi ahubwo bazirikane cyane kuri babana benshi bo mu byaro badafite bwa bushobozi bwo kujya online babashyiremo imbaraga ari umwe mu ba pasteri na numupadiri aherutse kuvuga ati mu buryo buri ekonomi amazi aziyongera bazakoresha ati hari ibindi bikorwa bizagenda byiyongera isabune buri kimwe cyose akavuga ati hari byanze bikunze hari impact bizagera ku bigo by'amashuri mu byukuri ntabwo ibigo by'amashuri byigenga bishobora kuzagira ingaruka n'ubundi zikomeza cyane cyane z'ubukungu kubera ko n'imibare y'abanyeshuri baziga muri ibyo bigo imibare yo mu ishuri igomba kugabanyuka kandi abanyeshuri ibigo byari bifite abana byari byarakiriye cyane cyane tubona ko ibigo biri kubaka ubu ngubu ni ibigo bya leta nibyo biri kongera imibare ariko ibyigenga ngira ngo hari nta bidafite ubushobozi ntago byageze amahirwe yo kongera ibyo amashuri ikibazo ntikizavukamo hagati aho ngaho ukabona ko ibintu byahinduye isura nibyo koko dufite ikibazo tuzagira ikibazo gikomeye afite covid ni icyorezo kizatuma ntabwo ari mu Rwanda gusa ni ku isi yose kizatuma ubukungu busubira inyuma niyo mpamvu nk'ibyo maze kuvuga amashuri yigenga nibyo zaba afite atarasanzwe akomeye adafite ubushobozi ni ikibazo gikomeye ni kuvuga ko icyo gihe bazagomba gufata abanyeshuri bake yabangana n'ubushobozi nyine bafite none ukavuga uti leta niyo irimo gushyiramo imbaga n'ubundi igihugu leta buri inshingano ya mbere ya leta ni ukwita ku burezi hari haba hari inshingano za ngombwa z'ibanze abayobozi bagomba kugomba kuha abaturage babo ibintu by'uburezi ibintu by'ubuvuzi ni umutekano ni inshingano za mbere zisabwa abari leta zisaba abayobozi b'igihugu niyo mpamvu muri iyi minsi nsaba nti leta nikore ya mafaranga bajyaga gushora muri ya mishinga y'amahoteli ubu bigaragara ko yahombye ya y'indege ya Rwandeya niba yashore mu burezi kuko nibwo buryo bwo kuzigamira no guteganya ejo hazaza heza y'igihugu cyacu nibwo buryo bwiza bwo guteganya uburyo twazamuka tukava mu bukene bivuga ko rero ubu twasabwaga kwa amafaranga menshi aza zanguzanyo barimo baka bagumbye ubu ngo kuzishyira cyane mu burezi kugira ngo nibura twitegure ko nyuma y'imyaka nk'icumi ya iki cyorezo cya covid tuzaba tuvuga tuti u Rwanda rwashoye mu rubyiruko ku buryo nibura mu myaka icumi tuzaba tuvuga tuti ubukungu bw'igihugu bushobora kuzamuka duhereye kuri za mbaraga bashyize mu burezi uburezi ariko bufite ireme guha abana kwigisha imyuga ifatika bagabaha ibikoresho bihagije ku buryo b'abana bashobora kwizamura koko bakavuga bati hari umenyi twahawe hari umenyi hari icyo tugiye gukora kandi iyo umwana yiteje imbere kubera ko yahawe ubumenyi nyabwo binateza imbere igihugu nasaba rero ko bashyira imbaraga leta ubu ngubu nubwo igomba kugira abikora ku giti cyabo bashora muri ubwo burezi ariko bikaba bigaragara ko kubera covid bizashobora kuzabyara ikibazo niho leta nyine igomba gushyira imbaraga mu burezi mu bana b'igihugu uko dukomeza gutekereza muri sens negatif bituma tudatera intambwe biratuboha mfete bikatubohera aho turi tukihingamo ubwoba bigatuma nta kintu dushobora gukora tugumva ko ibintu bidashoboka kubera ko twishyizemo ubwoba kubera ko duhora dutekereza ibintu birimo negatif ntabwo rero ibyo bintu ari byo nuko guhora ibibazo birahari koko ntabwo nshidikanya ko bidahari hari uwo ndumva avuga gutya kujya akavuga ati nanabonye n'abantu babyandika ati uravuga gutyo hari abantu mwakoranye bishwe hari ababuri irengero nibyo birahari ariko nkabwira abantu niba ibibazo bihari icyo tugomba gukora nyine n'ukora kuri ibyo bibazo biva ntabwo ibibazo bibaho ngo bihunge ibibazo bibaho ukarwana nabyo kugira ngo biveho ariko nta nubwo ushobora kuvuga ibibazo bidahari nabyo ntabwo bibabyubaka yuvuze ibibazo bidahari ntabwo bibabyubaka ndarora ndagira ngo abanyarwanda bakora politiki dukore politiki yubaka igihugu idashingiye ku nyungu zawe bwite ngo ujye muri politiki hari utundi tuntu ugamije hanyuma utwo tuntu aba twukurikira kugira donc iyo politiki ntabwo sinzi ikintu nakora rwose rege mba numva abanyarwanda twadukwiriye guhagarara mu nkweto zacu neza buri wese afite urukweto rwe numero y'umukwiriye akayihagararamo neza kamwe kuvuga ati ndi umunyarwanda gukora ibi
tutere imbere igihugu cyacu ndongo dutekereze positive mu rwose ndashishikariza abanyarwanda gutekereza positive mu kugihugu cyacu twese turamutse twishyizemo gutekereza positive mu kugihugu cyacu gutekereza positive mu kundi munyarwanda byagudufasha gutera intambwe mukanya rutanzu rugero rw'abayisraeli ni byiza abayahudi burya nta muyahudi ushobora kwica undi umuyahudi aharanira kurira ushaka undi muyahudi ari kugira ngo amuteze imbere kuko aziko namuteze imbere ni igihugu cyabo kirabagiteye imbere iryo shema natako kantu natwe tukige Marigre amateka yacu mabitwanyuzemo marigre izo nzira mbi tunyuramo zikomeye andasubiriza rimwe n'umuntu warumaze kumbwira ati ibyo bintu uhoruvuga FPL nitabyumva bizahinda gute hasi yandikaho rwose tumaze kurambirwa ntabwo abantu bagomba kurambirwa ntabwo tugomba kurambirwa igihe dushaka icyiza icyiza kiza kiratinda n'inzira ndende kugirango bose bumve iyo nzira ndende bumve ko ari nziza hari utekereza ko hari abantu babica ahantu bumva bo baguwe neza bakumva wenda ibyo uvuga biratuma ahandi bicaye muri comfortable zone muri ya zone yabo biberemo bari bameze neza bari comfortable bakumva kuyivamo ibyo urimo kuvuga ndabira tuma bayivamo abo bantu rero birasaba nabo gukomeza kuvuga kugirango bumve ntabwo rero abantu byumva benshi abajene babashaka ku ibintu bikorwa uyu munsi ariko nkunza gutanga urugero iyo umuntu ahinga uragenda ugatema igihuru hanyuma ukazagira igihe cyo kuzarima ukazagira igihe cyo kuzabiba ukazagira icyo kuzatera ukazagira icyo kuzajya arya kubagara hari kubagara kubagara ukazagira igihe cyo kuzasarura ndagira n'ubwo abantu bumve izi etape zose none ni buhoro buhoro n'urugendo tugomba kugenda kuko icyo nifuza ni ikihe nuko mu Rwanda b'impinduka nziza ivuye mu banyarwanda ubwabo kandi icyo giye impinduka tuzageraho izatuma tugera ku byiza byandi ndimo kuvuga izatuma umunyarwanda wese abaho neza kuko ni impinduka izaba buri munyarwanda wese atabashyizemo imbaraga ze ni impinduka izaba akora ku munyarwanda yabanje kubyumva ko ari ngombwa ko iyo mpinduka ibaho niyo mpamvu rero mvuga nti iyo mpinduka irakenewe tukayigendamo buhoro buhoro bamwe bakagenda bayumva buhoro abandi bakagenda baza ariko tugize amahirwe abantu bakayumvira rimwe ari benshi iyo mpinduka twayigera kuko ikibuze ni ikizi ikibuze ni ubushake gusa ikibuze ni ubushake wongeze se ngo umuntu turi mu kiganiro kiza gutya ndabitutsi birimo ariko ukabona umuntu aturutse hariya aratukanye nese urumva atari ubushake bukeya afite muri we turimo dutukana turimo turavuga tuti ni iki cyakorwa buri munyarwanda wese natanga igitekerezo ni iki cyakorwa kugira ngo umunyarwanda abeho neza ugasanga umuntu araje aho gutanga igitekerezo cyubaka cyo kuvuga ati njye ndabona hakorwa iki ndabona hakorwa iki akazina ibitekerezo bitukana akazitegerezo bikijorana ese uwo muntu aba yumva atanze uwuhe muganda mu bitekerezo byiza turimo dushaka byo gukusanya kugira ngo twubake igihugu cyacu ndongo njye nicyo nifuza ko abanyarwanda dutere iyo ntambwe twese yo gutekereza mu buryo buri positive ma kugihugu cyacu tugategereza positive ma hagati yacu nk'abanyarwanda icyiza cyo kugihugu cyacu urumva rero mpinduka twese urumva nicyo navugaga n'ubushake twese mutwe yacu dushyizemo tutubu dutekereze ku cyiza cyo positive ku gihugu cyacu impinduka yawe abayobozi bigahita bavuga bati ubu ngubu ibitagenda wese bategeza ko abayobozi bitagenda neza batabizi barabizi baranabibona nimbuga mizozi aho zizi aho riziri barazibona suko babinaniwe suko babiyobewe nibyo nari navugaga byo kumuntu avuga ati nimva muri iyi zone kandi numva nguwe neza si biragenda gute donc rero n'ubushake buhari n'ubushake bubuze ubwo bushake bubayeho iyo mpinduka neje mu gitondo bwacya twayigezeho twubatse igihugu cyacu neza ryaterambere twaragezeho umunyarwanda wese ashoboye kubaho neza hatabayemo kwikunda ahubwo habayemo iteka kureba igihugu cyawe no kugiteza imbere urakoze wenda reka turebe kuri iki kibazo kindi kise kizaho uyu aravuga ati ikibazo mfite kijyanye ni kijyanye cyanje mfite ikibazo kibya karasira abantu bamwe bishwe na n'intera hamwe ababyeyi banje bicwa na FPL rumva kugira icyizere uziko wiciwe n'ubutegetsi ntibyoroshye ngira ngo nuwo nguwo si we wenyine ariko uwo niwe mbashije guhita nsoma ikibazo cye kuko nawe uri umwe mu bantu twaganiriye utubwira ubuhamya bwawe bwakubayeho unatubwira n'icyo wumva wakoze kandi cyakuvuye ku mutima hanyuma abandi ikindi kibazo wenda uraza kusubiza n'icy'abantu bafata politike yawe nk'iyo muri 59 kandi bakanabivugaho iyo bashakaho kunenga bavuga ngo niyo ushaka kugarura iyo byumvishije ibintu nk'ibyo ngibyo abantu bavuga ibyo ubasubiza ngo iki ngira ngo waba usubije ibyo bibiri Tom Ndahiro nawe naza kongera rwose kumanika akaboko adusaba ijambo
turamuha umwanya ntekereza ko nta tutigeze tumwima naza kusaba turawumwima hari abantu banditse ngo ngubwejo ngazaba ari kuvuga ngo twamwimye umwanya ariko hoya umwanya urahari naza kusaba turawumuha kandi ikiganiro cyacu numva gifite indi minota iri imbere igera nko muri 20 ngira ngo waba usubije ibyo ngibyo murakoze umuntu aravuga ati ngiye mfite abantu bishwe na bamwe mu bahoze ari ingabo za FPR atese umuntu kuba yariciwe n'abantu mu butegetsi ni ikibazo icyo kibazo muzi imizi myiganiraho n'abantu afite mu gihe muri raporo za ONU mu byo Tom Ndahera ajya yemeza raporo ya ONU yemeje ko mu Rwanda habaye genocide yakorewe abatutsi noneho habaho n'abayibye ibi les crimes contre l'humanité zakorewe bamwe mu miryango y'abahutu cyo gihe bashyizeho urukiko rwagombaga gucira imanza abo bose bagize uruhare muri ubwo bwicanyi ariko twabonye ko urukiko rutashoboye kurangiza inshingano zazo nk'uko byari bikwiye ari nabyo twakunze kuvuga kenshi ko rutarangije inshingano yarwo yo kunga abanyarwanda ariko niba ibyo bintu bitarabayeho ibyo byahankunda kuvuga n'abanyarwanda hagati yacu twabikoraniye doko n'abanyarwanda bahagurutse bashaka gutsembaho abandi n'abanyarwanda mu mirwano bakoraga bisha abandi doko ni ikibazo gikomereye twebwe nk'abanyarwanda hari abanyarwanda bamwe bateye intambwe bavuga bati sinshaka kubimboheza amateka ngomba gutera intambwe kugira ngo ndebe uko nubaka igihugu cyacu urumva hari abagifite ubwoba nk'uwo wabajije iki kibazo avuga ati mfite ubwoba kuko ni nicuye n'ubutegetsi ariko mfite ubwoba ariko simbona ubwoba afite ubwari kuko yatanzwe kuri Karasira Professeur Karasira yarabivuze nunze kuvuga no gusaba ubutegetsi nkavuga nti nibuhe umwanya n'abo bantu bafite ibyo bikomere byabo bakorera crime contre l'humanité cyangwa abo biciwe muri ubwo buryo nk'uko abyaye bakarasira bijwe bisanzure bavuge bumve ko nta kibazo kuko Karasira yivuze nta wagize icyamutwara donc ntabwo ubutegetsi bwamubwiye ngo turakwica cyangwa turagufunga kora kwavuze ibyo bintu niba abantu bumva bashaka kuvuga icyo bafite ku mutima niba kivugi icyo mvuga nuko abantu bagomba gukora iteka ibintu mu bwubahane nuko abantu bagomba gukora iteka ibintu binyuze mu mategeko kuko dufite amategeko ahana upfobya genocide dufite amategeko ahana amacakubiri dufite donc umuntu akareba ese ibyo agiye kuvuga ntabwo uri muri byo kuko umuntu yumva kubivuga gutanga ubwo buhamya bwe ngira ngo wazamuhamagara uwo muntu ushobora kumukuza kuribuka mu comment yuko ngo uzaza utanga ubuhamya bwawe niba wumva ari cyo bwagufasha gutanga ubuhamya bwawe niba wumva bugufasha juru kuko kenshi ndabonye ko umuntu afite ikibazo ukakivuga bituma wumva uruhutse kereka niba yumva hari ikindi asaba ubutegetsi ntabwo nzi icyo agusaba icyari cyo ariko ngicyo nsaba abanyarwanda nuko tugerageza gutera intambwe abanyarwanda benshi barakomerekejwe ariko bamwe bashoboye gukira ibikomere abandi ntibarabikira abandi bari mu nzira ni urugendo rurerure narwo nkunze kuvuga ko inzira y'ubwiyunge ni urugendo rurerure donc ntabwo abantu bashobora gukirira rimwe nta cyane iyo harimo umwe nabo ngavuga bati twebwe ibyacu ntabwo tubivugaho twebwe ibyacu mbese bimeze bite donc ariko ngavuga nti nyuma y'imyaka 26 ndetse na 30 nuhera muri za 90 abantu bakwiriye gutera intambwe yo kuvuga bati ibintu byabayeho ntibizasubire kubaho ukundi umutimbona ni ukwemera amateka yacu ukwari ntacyo ahinduwe kuko amateka ni ibintu byabayeho ntabwo ari ibintu umuntu ahimba ni ibintu byabayeho tukabyemera uko biri amasomo mabi amateka mabi akatubera isomo tukanayashingiraho tuvuga tuti ibintu bizongera kubaho ukundi hari umuntu nigeze kubona muri comment avuga ati hari suroga yo kuvuga ngo never again iyo suroga nange ndayemera donc ibintu byabaye mu gihugu ntekereza ko nta iyo twagombye kugira cyo ntabwo byakagombye kongera kubaho kugira ngo bitongera kubaho rero nuko twemera amateka yacu ko yabayeho noneho ayo mabaka tubera isomo tukavuga tuti ibintu bizongera kubaho ukundi nta munyarwanda uzongera gufata umurongo agiye gutema undi nta banyarwanda bazongera kwicara ngo acure umugambi wo kumuraho abandi banyarwanda niyo mpamvu mu ntangiriro navuze nti kimwe mu bitudindiza bituma tutagira imibereho myiza nuko tukirimo ibi bya bintu byo kwihingamo urwango no bamwe bareba abandi babanga bagira gute ibyo bintu ndi tubisohokemo kubake igihugu cyacu ndumva ari icyo ngicyo warumbajije ikindi warumbwiye ikindi warumbajije ikindi nari nkubajije ni icyo abantu bavuga ko ushaka kugarura politiki yo muri 59
ndagira ngo rwose abo bantu twe kujya tubana umwanya kuko kujya kuvuga kubyabo no kubaha umwanya abo bantu nabo ngabo barabizi neza ko ni muri propaganda kandi